uyu mubumbe dutuyeho ugabanijemo ibice bine bigiye bigerekeranye kimwe hejuru y'ikindi neza neza nka kwa kundi igitunguru kimeze cyangwa sishu kwa kundi ushobora gukuraho igishishwa kimwe ukagera ku kindi nacyo wagikuraho ukagera ku kindi gutyo gutyo kugera igeze ku gatima k'imbere buri gice cy'isi gifite imiterere yacyo kandi kagira impinduka izana hano ku isi mu bihe bitandukanye bimwe muri ibyo bice by'isi nibyo bigena imiterere yayo tubona irimo kuba hamwe hari imisozi ahandi hakaba ibibaya bimwe muri ibyo bice nibyo bituma habaho imitingito ndetse no kuruka kw'ibirunga hano dushinze ibirenge duhinga twanubatse ibikorwa remezo ni ku gice cyitwa croûte terrestre cyangwa se écorce terrestre nicyo gice cy'isi gikomeye kiri mu cyitwa lithosphère croûte terrestre ihera hano dushinze ibirenge ikamanuka ikagera ku birometero 100 umanutse hasi mu butaka muri iki gice cy'isi cya lithosphère niho hari ibyitwa plaque tectonique cyangwa se plaque lithosphérique buri mugabane muyigize isi ugiye ufite aho ugabanira n'undi henshi hagiye hari amazi agabanya imigabane gusa munsi y'ubutaka kure cyane aho tutabona hagiye harimo ingabano zo zitagabanije nk'uko imigabane igabanije hano ku isi ahubwo zo zigabanije mu bice cyangwa si bisate 17 munsi y'ubutaka ni nk'uko ubutaka bwakwigabanya buri gice kikajya ukwacyo ariko noneho ibingibi bikabera munsi y'aho tureba kure cyane aho tutapfa kugera aha dutuye ntabwo tubizi ariko hari abantu bamwe batuye ku gice cyabo kidafatanye n'icy'abaturanyi babo ariko ntabwo twapfa kubimenya kubera ko izo ngabano ziri munsi y'ubutaka ibyo bisate biri mu kuzimu binateretseho ubu butaka tugendaho birimo 7 biteretseho imigabane yacu ni ibice birimo icyitwa plaque africaine plaque antarctique plaque australienne bajya banita indo-australienne cyangwa se australo-indienne plaque eurasiatique plaque nord-américaine plaque pacifique na plaque sud-américaine ibi bice nabyo bigiye bigabanijemo utundi duto turimo nk'akitwa plaque scotia plaque nazca plaque indienne plaque philippine n'ibindi ibi byose ni ibisate by'isi biri munsi y'ubu butaka bwacu ntabwo ari ibisate by'isi bihagaze ahantu hamwe ahubwo bibaho bigenda hari ubwo bigenda bisatirana cyangwa se bigahungana gusa bigenda ku muvuduko muto cyane ku buryo bigenda santimetero nke mu mwaka niba ujya ubona ahantu hari umututu munini ku butaka ni nk'uko uriya mututu waba umanutse ukagera hasi cyane mu butaka ku buryo isi yisaturamo kabiri noneho buri gice kikaba kiri ukwacyo ariko kikajya kigenda gihunga ikindi cyangwa se kigisanga kandi ibyo ngibyo bikaba mu buryo buhoraho ibi byose biri mu gice cy'isi cyitwa lithosphère iki ni igice kigarukira ku birometero 100 uvuye aha ngaha dushinze ibirenge munsi yaho hatangirira ikindi gice cyitwa manto iri mu cyitwa asthenosphère ni uguhera ku birometero 100 ukagera ku birometero 700 munsi y'ubutaka ni igice cy'isi gishyushye cyane kubera ko gifite degrés celsius 7000 degrés celsius 7000 zituma ibuye rishya rigashonga nka kwa kundi plastiki ishonga bivuze ko muri iki gice cy'isi hahora umuriro utazima ari byo bya bikoma by'umuriro muribuka ko bya bisate biteretseho ubu butaka bwacu bibaho bigenda hari ubwo bisekurana ari bibiri iyo bisekuranye ibintu byose biri hano ku isi biteretse kuri ibyo bisate bisekuranye biratigita nibyo twita umutingito ni nk'uko ameza ateretseho ibintu iyo yanyeganyije iyo yateretseho byose birahungabana ibi bisate by'isi biri munsi y'ubutaka hari igihe bisekurana maze kimwe kikinjira munsi y'ikindi babyita subduction rimwe na rimwe iyo kimwe cyinjiye munsi y'ikindi ubutumburuke bw'ikiri hejuru burazamuka bukagaragara na hano ku isi dushobora kubona bikare mu musozi witwa ikirunga cyangwa se undi musozi uku niko ibirunga n'imisozi ya hano ku isi byagiye bivuka nko mu ruhererekane rw'imisozi rwa Himalaya muri Aziya na n'ubu ngubu haracyavuka imisozi mishya rimwe na rimwe ushobora kuzasanga ahantu wari uzi ari ikibaya wazahagaruka mu myaka igiye kuza ugasanga haje umusozi muremure utapfa kurirwa n'ubonetse wese buriya ibirunga byinshi byo ku isi
biherereye ahantu ibisate bibiri by'isi biri mu kuzimu bihurira. Hari ubwo rero bya bisate bibiri bisekurana, kimwe kikinjira munsi y'ikindi nk'aho cyagihushije, aribyo bya bindi bita subduction. Iyo bigenze uku, bya bikoma by'umuriro birazamuka bikamera nk'aho bicubanganye. Iyo bizamutse bikagera hano ku isi, bihingukira muri wa musozi n'ubundi bwiremye aho hantu, ariko kuruka ku kirunga. Nanone inshuro nyinshi y'ikirunga kikimara kuruka, habaho imitingito y'isi bitewe n'ingufu bira bikoma biba birimo gusohokana. Ucandiye amazi mu isafuriya, hari igihe abirana umuvuduko munini cyane isafuriya igatigita. No kuruka ku kirunga niko bigenda, hari igihe bitigisa imisozi n'ubutaka buri hafi aho. Bisohokana ingufu n'umuvuduko utigisa ubutaka bwegereye aho hantu birimo kubera. Biroroshye cyane kumenya amakuru menshi y'ibibera mu isanzure kurusha kumenya amakuru y'ibibera munsi y'ubutaka. Mu kirere turahareba, tukabona ibicu, ndetse rimwe na rimwe tukabona imibumbe iriyo. Ariko munsi y'ubutaka aho hari iki? Abantu bagerageje kujyayo ngo barebe ikiriyo. Umwobo muremure kurusha indi yose umuntu yabashije gucukura kuva twaza ku isi ufite ibirometero 12 na metero 262 witwa SG3, wacukuwe n'Abarusiya ahitwa Kola. Ni mu Burusiya. Uyu bawucukuye bashaka kureba kure bashobora kugera mu nda y'isi. Ntabwo barenze ahangaha. Hari mu 1970. Mu by'ukuri ntabwo tuzi cyane imbaraga tugenda hejuru. Hashize imyaka 165, umwanditsi witwa Jules Verne yanditse igitabo yise Urugendo mu nda y'isi. Ni igitabo abarama inkuru y'amakabya nkuru y'uburyo mu nda y'isi cyangwa se hasi cyane mu butaka hameze. Gusa nk'uko byumvikana, uburyo asobanura uko aho mu nda y'isi hameze ntabwo ari uburyo bushoboka kubera ko nta muntu wagiyeyo. Ubwoko bw'ingufu ni ukwivumbagatanya n'ubushyuhe biba mu butaka hasi cyane kure y'aho tugarukira ducukura ibyo ari byo byose, ntabwo byatuma hari uhagera. Mu magambo make, rimwe ku ijana byo munsi y'ubutaka niho honyine abantu bashobora kugera. Wagiye mu cyobo kirekire gishoboka? Aho utageze niho hanini, kubera ko 99% byo munsi y'ubutaka ntawe uzi uko hameze usibye gupimisha ibyuma bikabereka ishusho ishobora kuba ihari. Professeur Daniel Latrobe wigisha ubugenge n'ubumenyi bw'isi muri kaminuza ya Maryland muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, we yemeza ko byoroshye cyane gukora imashini yajyana abantu mu zuba gukorera y'ubushakashatsi kurusha uko bakora imashini yamanuka ikajya mu nda y'isi, kubera ko ubushyuhe buri mu nda y'isi ni bwinshi kurusha ubwo ku zuba. Ikindi ni uko hari ingufu nyinshi zagukanda uramutse ugezeyo. Mu mutima w'izuba haba hari degree Celsius 15,000,000 z'ubushyuhe, kandi ngo ubushyuhe ni buke ugereranije n'uburi mu nda y'isi. Ubanza ariyo mpamvu bahita mu kuzimu. Bishobora kuba bigoye ku bashakashatsi gukora ubushakashatsi ku kintu udashobora kubona, udashobora no kwegera. Bigomba kuba ariyo mpamvu hari ibirunga biruka bigatungurana bikica abantu benshi. Icyo tudashidikanyaho ni uko ubuzima hano ku isi uriho kubera ko hari ubutaka. Nibwo bweraho ibitunga ibinyabuzima biri hano ku isi, nabwo ubwabwo bukaba ibyo kurya by'ibimera bitunga ibinyabuzima. Iyo umanutsemo ahagana hasi cyane, haba ubutunzi nka zahabu n'andi mabuye ataribwa ariko agurwa amamiliyoni y'amadolari. Ibyo ni ibibera aho dushobora kugera. Gusa ku rundi ruhande, ubuzima buri hano ku isi buriho bitewe n'ibibera mu nda y'isi kure cyane aho umuntu n'umwe atigeze agera. Ubashije kumva neza ibibera mu nda y'isi, ushobora kuba wasobanukirwa bihagije aho dukomoka, ariko cyane cyane ukamenya icyazaza duteganyirije. Abashakashatsi benshi bitegereza ibirunga bagapima ubwinshi n'ubukana bw'imitingito y'isi, bakamenya byinshi birebana n'ibibera munsi y'ubutaka dutuyeho tunahingaho. Buri munsi isi yibasirwa n'inkongi z'imiriro, inkubi z'imiyaga, imihengeri, imiraba, imikingito, imvura nyinshi, iruka ry'ibirunga. Twebwe ibi turabizi nk'abantu, ndetse tubona ibimenyetso byabyo iyo bigiye kutugwirira. Ariko inyamaswa ziba mu mashyamba no mu ngo zacu zo zitwara zite iyo ibiza nk'ibi ngibi bije? Iyo ishyamba rifashwe n'inkongi y'umuriro cyangwa se inkubi y'umuyaga, imbeba n'ibindi bisimba byaribagamo byitwara bite? Birahunga cyangwa se byemera urwaje?
Uyu munsi tuzi neza ko hari inyamaswa zimenya hakiri kare ko hari ikiza kigiye kwibasira aho ziherereye, ubundi zikihungira hakiri kare. Twebwe ko tumenya ko ikirunga kigiye kuruka tubipimishije ibyuma, izi nyamaswa zo zibimenye zite? Imwe mu migani n'ibitekerezo by'abakurambere bacu byuzuyemo ubuhamya n'inkuru zivuga uburyo hari inyamaswa zifite ubuhanga n'ubushobozi bwo kumenya ko hari umwuzuri ugiye kwibasira agace runaka, cyangwa se ko hari ikindi kiza kiri hafi kuza, zikabimenya zikihungira kare. Uyu munsi noneho kubera iterambere ry'ubumenyi n'ibikoresho bigezweho, abahanga mu by'ubumenyi bw'isi n'imibereho y'ibinyabuzima bazi neza uburyo inyamaswa n'ibimera byitwara mu rwego rwo kwitabara igihe haje ikiza icyo ari cyo cyose ku isi. Haba hari inyamaswa n'ibimera byungukira mu kiza runaka, nk'uko hari inyamaswa zamenye ko abantu bifungiranye mu nzu zabo zikaza kureba imiterere y'imijyi bubatse. Isi yaba yarahaye inyamaswa ubushobozi bwo guhangana ndetse no kwitabara mu bihe bikomeye bitewe n'ibiza kamere? Ese zaba zifite ubushobozi bwo guhangana n'ihinduka ry'isi ririmo guterwa n'ibikorwa by'abantu? Abantu benshi bajya bajya mu biruhuko cyangwa se mu bukerarugendo muri Aziya y'Amajyepfo bakunda guhitamo kujya ku kirwa cyitwa Sri Lanka, kiri mu majyaruguru y'inyanja y'Abahindi. Mu majyepfo y'iki kirwa hari parike y'igihugu ya Yala, icumbitsemo inyamaswa nyinshi z'inyamabere, ibikururanda ndetse n'inyoni. Mu gitondo cyo ku itariki ya 26 y'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'2024, abarinzi b'iyi pariki barabyutse mu gitondo basanga pariki isigaye n'inyamaswa mbarwa. Uwo munsi ntabwo twabonye inyamaswa nyinshi muri pariki nk'uko bisanzwe. Ubusanzwe mu masaha ya 12:00 na 1:00 za mu gitondo, inyamaswa nyinshi ziba zihari ukazibona, ariko uwo munsi ntazari zihari. Zari zahunze ikintu utamenye icyo ari. Gusa zo zari zamenye ko uwo munsi hari kuba umutingito wa kabiri mu kugira ingufu nyinshi mu mateka y'isi, wamaze iminota 10, wari ufite izingiro mu nyanja y'Abahindi, wateje umwuzure wasenye inkengero zose z'inyanja y'Abahindi, wica abantu barenga 230,000. Ku banya Sri Lanka benshi, inyamaswa zari zamenye mbere ko uyu mutingito wenda kuba, maze zihungira hakiri kare. Inyamaswa zifite ubuhe bushobozi bwo kumenya ibyago bigiye kubaho. Kuva mu myaka ya kera cyane, abantu bakiza ku isi, imigani n'ibitekerezo bigaragaza zimwe mu nyamaswa zifite ubushobozi bwo kugaragariza abantu ko hari ikiza gikomeye kigiye kubagwaho. Bavuga ko imbwa, ibikururanda ndetse na zimwe mu nyoni hari ibiza byinshi zarokoye abantu kubera kubibamenyesha hakiri kare. Gusa ibi byakozweho ubushakashatsi bwa siyanse buke cyane. Kuva mu mwaka w'2000 hari abashakashatsi batangiye gushaka kumenya ukuri kw'izi nkuru, barimo Martin Wikelski, umwarimu muri kaminuza ya Munich mu Budage mu masomo y'ibinyabuzima. Yahisemo kwiga imyitwarire y'ihene zo mu rugo, izi tworora. Mu Butaliyani niho hari ikirunga kirusha ibindi byose byo mu Burayi ubushobozi bwo kuruka kandi kenshi, Etna. Gusa ibyo kiruka biguma hejuru ku gasongero kacyo, ntabwo bijya bitemba, bityo abaturage bagituriye nta bibazo kijya kibateza. Gifite ubutumburuke bwa metero 3,352. Kuri icyo kirunga hahoraho ihene 100 zihora ziharisha. Ni ihene z'abaturage, ariko bazishumura kuri icyo kirunga zikajya kurisha zikaza gutaha ku mugoroba. Mu gihe cy'imyaka 2 ishize, Martin Wikelski yambitse zimwe muri izo hene utwuma tugaragaza aho ziherereye igihe icyo ari cyo cyose. Muri iyo myaka 2 yahuje ibyerekezo by'izo hene n'imyitwarire y'ikirunga. Buri mbere y'uko ikirunga kiruka, izi hene zagiraga imyitwarire idasanzwe. Umunsi ikirunga cyabaga kiri burukeho, zirirwaga zidatuje, ubona zisa n'izihangayitse. Birashoboka ko hari ikintu cyaturukaga mu butaka, ihene zikacyumva zikoresheje ibyumviro byazo. Igitangaje ni uburyo izi hene zitabaga ziherereye ahantu hamwe mu itsinda rimwe, zabaga ziri impande n'impande z'iki kirunga, ariko zose zagiraga imyitwarire imwe. Ntabwo ari imyitwarire yo kugerageza guhunga zizenguruka ahantu hose gusa, ahubwo zakubaga kabiri cyangwa gatatu ibikorwa byazo. Bitekerezwa ko uko ibikoma by'umuriro bizamuka mu butaka bishaka gusohoka, inyamaswa zimwe na zimwe zumva impumuro yabyo zigatangira guhangayika zishaka guhunga, bigakekwa ko ari byo izi hene zumvaga.
bitekerezwa nanone ko gaze iba muri biriya byotsi by'ibirunga izamuka ikajya mu bimera mbere y'uko ikirunga kiruka. Inyamaswa zose zirya ibyo byatsi rero ziba zishobora kumenya ko icyo kirunga kigiye kuruka. Ku nkengero z'ikirwa cya Nouvelle-Écosse kiri mu nyanja ya Atlantique muri Canada, hari abashakashatsi batangije umushinga wagaragaje bimwe mu bisunikira zimwe mu nyamaswa kwitwara bitandukanye iyo hagiye kubaho ikiza runaka. Ni umushinga watangijwe n'umuryango witwa OSearch. Aba bakoze ubushakashatsi kuri imwe mu nyamaswa z'inkazi kandi nini ziba mu mazi. Roka ni ubwoko bw'ifi. Iyo ikuze ishobora gupima metero 6 z'uburebure, ishobora kugira amenyo arenga 1,000 mu kanwa kayo. Abashakashatsi bo muri uyu muryango bambitse zimwe muri izi requins zo muri aya mazi utwuma dutuma bahora bakurikirana aho ziherereye. Mu mwaka w'2001 ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 9, inkubi y'umuyaga yiswe Gabriel yahereye mu kigobe cya Mexique. Nyuma y'iminsi 3 ikubita hasi inkengero za Floride iherekejwe n'imiyaga igenda ku muvuduko w'ibirometero 110 ku isaha n'imvura nyinshi cyane. Uko iyi nkubi y'umuyaga n'umuhengeri n'umuraba mu nyanja bigendaga kugera aho izi requins zari ziri, abashakashatsi bo muri OSearch babonye ko zimwe muri izi requins cyane cyane zikiri nto zose zavuye aho zari ziri zihungira ahandi mu birometero byinshi uvuye aho zabaga. Uko ingufu z'umwuka ku mazi cyangwa se pression atmosphérique zagendaga ziyongera, izi requins zagendaga zihunga aho hantu. Abashakashatsi hano bamenye ko requins zigira amatwi imbere mu mibiri yazo, akaba ari amatwi yumva ihindagurika ry'ingufu z'umwuka ku mazi zibamo. Mbere y'uko inkubi y'umuyaga igera muri aya mazi, zimwe mu nyamaswa zo mu mazi zari zahunze isaha imwe mbere y'uko iyi nkubi n'umuhengeri biba, mu gihe izindi zahunze habura iminota 30 zagiye zihunga bitewe n'igihe zaboneye amakuru. Iyi nkubi y'umuyaga n'umuhengeri bikimara kurangira, izi requins n'izindi nyamaswa zo mu mazi zagarutse muri zone zari zisanzwemo. Ibi byashimangiye ko zimwe mu nyamaswa zifite ubushobozi bwo kumenya ko ikiza kigiye kuba zikihungira hakiri kare. Ariko se bigendekera bite izidashobora guhunga? Mu birwa bya Antille harimo kimwe cyitwa Puerto Rico. Ni kimwe mu bigizwe n'amashyamba menshi y'inzitane kandi ashishe cyane kubera imvura nyinshi ikunda kuhagwa. Irizwi cyane muri aya mashyamba ryitwa El Yunque. Ni ryo rinini kuruta ayandi yose yo muri iki kirwa. Rigwamo imvura ku by'inshuro 6 igwa mu Burayi. Amashami y'ibiti by'iri shyamba acumbikiye 100 y'amoko y'intozi n'inshishi. Buri mwaka ibirwa byibasirwa n'ibinyacumi by'inkubi z'imiyaga inateza imyuzure. Iki kirwa cya Puerto Rico nacyo kiri mu bikunda kwibasirwa. Amazi arazamuka akarengera ubutaka agatwara ibyo anyuzeho byose. Birumvikana abafite ingufu zisenya buri kintu. Iyo bigenze bitya, za ntozi n'inshishi zifite uburyo bwazo bwo kurokoka. Kubera uburyo zifite imibiri mito yoroshye mu buremere kandi ishobora kwerekeza buri gice cy'umubiri muri buri cyerekezo, zishyira hamwe rumwe iruhande rw'urundi ndetse no hejuru y'urundi, zigakora ikimeze nk'ikirundo ariko kitari kinini. Bikaba nk'uko wasanze amasaka hasi akaba atari ikirundo, ariko birumvikana rimwe riba riri hejuru y'irindi. Muri ubu bufatanye bw'izi ntozi cyangwa se inshishi rero zikora ikiswe rado. Rado ni ubwoko bw'ubwato abantu bakora byo kwitabara, aho begeranya ibiti bakabizirikanya babiboha akumwe babaho umusambi, ubundi bikareremba ku mazi bakabigendaho nk'ubwato. Izi ntozi cyangwa inshishi rero nazo zikoresha imibiri yazo zigakora rado ibundikira umwamikazi wazo, ubundi zikareremba ku mazi. Buri rumwe rugenda rufatana n'urundi ku tuboko twazo, ubundi zigakora iyi rado. Ku bwoya zifite ku tuguru twazo ziba zagiye zibikaho dutonyanga tw'amazi ziba zabitsemo umwuka, ku buryo zigenda zihuha zigashobora kuva ahantu hamwe zikajya ahandi. Zishobora kumara ibyumweru byinshi mu mazi zigenda gutya zihunga, zikava habereye inkubi y'umuyaga cyangwa se umwuzure zigahungira ahandi. Iyo zigeze ahatuje ziba mu mazi zikajya imusozi zikubaka undi mugina. Ubu bushakashatsi bwo guhunga ibyago ntabwo bugirwa n'izi ntozi n'inshishi gusa, kubera ko n'izindi nyamaswa zirimo n'inyoni nuko zibaho.
mu nkengero za leta ya Virginie muri leta zunze ubumwe za Amerika naho hari ibirwa byinshi inyoni ziba hano iyitumba ryegereje mu gihe haba henda kumara igihe kinini hakonje haguru ubura rwinshi zimwe muri izo nyoni ziba hano umunsi umwe zirabyuka zikajya gushaka ibyo kurya byinshi zikabirya zikabyuzuza inda zigahaga cyane kubera ko ziba ziteguye gukora urugendo rurerure zitaruhuka ziba zigiye kumara igihe kinini ziguruka hejuru y'inyanja zigiye ahantu hatari itumba inyoni zizwiho cyane gukora ibi ngibi ni izitwa corlicorlie zifite iminwa miremire isongoye ingana n'iya nyirabarazana zikayikoresha mu gushakisha ibyo kurya mu mazi kubera ko ziba hafi y'amazi magari Izi nyoni inyinshi ziba muri Amerika ya ruguru ariko zose mu itumba ziramanuka zikajya muri Brazil. Iyo zirimo guhunga itumba zijya muri Brazil zizi inzira zinyura idakunda kubamo imihengeri n'imiraba. Ni inzira ndende inyura hejuru y'inyanja ya Atlantique aho zimara igihe ziguruka hejuru y'amazi atuje. Ibirometero 600 zitaruhuka ziguruka hejuru y'inyanja. Iyo hagize inanirwa ikananirwa kuguruka ihanuka bucumu ikisekura muri ayo mazi igahita ihagarika kubaho gusa hari izindi zinyura inzira y'ubusamo ariko ikunda kubamo inkubi z'imiyaga n'imihengeri ariko ikabamo ibirwa byinshi zigenda ziruhukiraho zikahafata ibyo kurya ubundi zigakomeza kugenda kurinda zigeze muri Brazil hari ubwo zigera ahantu bikaba ngombwa ko zihindura inzira kubera ko iyo nzira zigiye kunyuramo irimo umuhengeri n'imiyaga myinshi ni gute zimenye habereye ibi byago kugira ngo zihahunge bitekerezwa ko uko ziguruka zigenda zipima uburemere bw'umwuka cyangwa se pression atmosphérique ku buryo impinduka yose ibaye mu kirere ziyumva zikamenya ko hari ikintu kidasanzwe kigiye kubaho zikageraho zihunga naho zinyura ibi byose mu kubimenya aba bashakashatsi bafashe zimwe muri izi nyoni bazandika utwuma tugaragaza buri gihe aho ziherereye hose ku isi inyoni zifite ubushobozi bwo kuba mu buzima buhindagurika kandi zikabyitwaramo neza gusa hari ubwoko bumwe bw'inyoni bwize gufata ibyago bukabibyaza amahirwe bukabikuramo inyungu nyinshi ku kirwa cya Nouvelle-Bretagne muri Papouasie-Nouvelle-Guinée hari ibirunga bibiri byarukiye rimwe mu 1994 mu gihe cy'imyaka 20 yose umujyi wa Rambolle uherereye ku gasongero k'ibyo birunga warengewe n'ivu rituruka muri ibyo birunga bisunikira abaturage baho guhunga abo baturage bakihava kubera iryo vu n'ubushyuhe bwaryo hari indi nyamaswa yahise iza kuhibera kubera ko iryo vu n'ubushyuhe bwaryo biyifasha kororoka megapod inyoni ingana nk'inkoko tworora igatera amagi yayo mu cyari yarika mu byatsi birimo kubora biba bishyushye cyane uyu munsi izi nyoni zaje gutura ku nkengero z'ibi birunga ahaho rivu rishyushye niho zitera amagi yazo ziyatera aho zibonye hasi aho ngaho ku kirunga zikigendera izina yatabe cyangwa se ngo ziyatwikire ako ni akazi zarekeye ikirunga kubera ko gihora gisohora ivu riza rigatwikira ya magi ibi bituma aya magi aguma mu bushyuhe budahinduka bitandukanye n'izindi nyoni megapod ntabwo zijya zimenyana n'abana bazo zitera amagi zikayasigaho ngaho mu bushyuhe zikigendera iyo igihe kigeze amagi arituraga niyo yaba ari aho ngaho mu ivu agashwi gapfupfunuka muri iryo vu kagatangira ubuzima nta kwibaza ngo kabyawe nande ari hehe ryari buri mwaka ibihumbi bya megapod ziza gutera amagi yazo aho ngaho kandi zitanaba hafi aho ngaho zose zirabizi ko ari ahantu ho gusiga amagi zitiriwe zareka icyari ahubwo amagi ziyasigira ikirunga kikayitaho mu majyaruguru ya Australia ho ibisiga byize kwifashisha inkongi z'imiriro zikunze kuhibasira kugira ngo bibone ibyo kurya rimwe na rimwe ibi bisiga nabyo ubwabyo biteza inkongi kuva mu bihumbi by'imyaka ishize abasangwa butaka bo muri Australia bitwa ba aborigène bavugurura ubutaka n'ibimera byabo bakoresheje inkongi batwika ahantu ariko mu buryo bugenzuye bagamije ko uruhira ruzameramo ibyatsi bishya byiza kandi ubutaka bugafumbirwa buri gihe iyo ishyamba cyangwa se ahandi hantu hari ibihuru hafashwe n'inkongi y'umuriro ibisiga
uduca n'izindi nyoni nini ziza kwizembagiza mu kirere cy'abantu harimo kubiyo nkongi kubera ko hari udusimba twinshi tuba turimo kuguruka muri icyo kirere duhunga inkongi maze izo nyoni zikadufata zikaturya. Hari n'utundi dusimba twinshi tuba turimo gupfufunuka mu bihuru tugendesha amaguru duhunga izo nyoni zikadufata zikaturya. Bya bindi by'uko ibyago by'umugabo umwe aba ari amahirwe ku wundi. Izi nyoni cyangwa se ibi bisiga n'uduca aba aborigène babyise oiseaux de feu, inyoni z'umuriro, kubera ko izi nyoni ziza gutegera ahantu hose hari inkongi zije kurya udusimba, inkegesi n'ibikururanda bigerageza guhunga ibirimo by'umuriro. Izi nyoni ziba ziri aho ngaho ziguruka hejuru aho ariko zinareba mu nkengero z'aho inkongi irimo kubera. Umuserebanya, imbeba cyangwa se inzoka isohotse harimo gushya ihunga. Izi nyoni cyangwa se ibi bisiga biba byayibonye bikamanuka bikayifata. Mu nkuru z'aba aborigène banavuga ko zimwe muri izi nyoni zijya zimanuka zigafata ibishirira byaka umuriro muri izi nkongi zikabigurukana zikajya kubinaga ahandi hantu hatarimo gushya kugira ngo zikwirakwize iyo nkongi utundi dusimba tuvumbuke. Ibi abantu bamaze igihe batekereza ko ari inkuru z'aba aborigène zidafite ishingiro ariko n'abashakashatsi mu by'inyamaswa batangiye kubyemera. Gafotozi utunganya filme z'imibereho y'inyamaswa Mark Lambole amaze igihe kinini cyane akorera mu majyaruguru ya Australia, ibi nawe yarabibonye. Hashize igihe kinini numva inkuru zivuga kuri izi nyoni z'umuriro ariko nari ntarabona aho izi nyoni zikwirakwiza inkongi. Iyo turimo gufata amashusho y'inkongi y'umuriro hanyuma hashira akanya ukabona ya nkongi ifashe igice cyo hakurya y'umuhanda kandi inkongi itigeze yambuka umuhanda kandi ikintu cyonyine cyambutse umuhanda ari inyoni, biba bishoboka cyane ko iba ari iyo nyoni yafashe igiti kigurumana ikakijyanayo kugira ngo ikwirakwize iyo nkongi. Izi nyoni zifata icyemezo cyo guteza indi nkongi iyo zibona inkongi ya mbere igeze ahantu itari bukomeze, wenda igeze nko ku muhanda cyangwa se ku mugezi. Nubwo kuva mu myaka ya kera inkongi z'imiriro zatezwaga n'aba aborigène ku bushake bwabo mu rwego rwo gushaka uruhira, ariko muri iyi myaka ya vuba Australia ikunze kwibasirwa n'inkongi z'umuriro zitewe n'izuba ryinshi aho ibyatsi n'ibiti byuma noneho igishashi cy'umuriro icyo ari cyo cyose kibigezemo kigahita giteza inkongi ikomeye cyane. Hagati y'umwaka w'2019 n'2020 hegitari miliyoni z'amashyamba muri Australia zariwe n'ibirimi by'umuriro. Ibihumbi by'abantu barimuwe. Kamwe mu duce twibasiwe cyane iki gihe ni ikirwa cyitwa Kangoo. Iki ni ikirwa gicumbikiye urusobe rw'ibinyabuzima byinshi harimo n'ibishobora kuzima. Inyamaswa nyinshi ndetse n'ibimera byatikiriye muri izi nkongi. Bitewe n'uko aka ngaka ari agace kamenyereye izi nkongi, inyamaswa n'ibimera byaho byatoye imibereho ibifasha guhangana n'izi nkongi haba igihe zirimo kuba ndetse n'igihe zarangiye. Hano haba imiswa yitwa Nasutiterne exitiosis. Iyi miswa itunzwe no kurya ibiti. Iyo winjiye mu mugina wayo nibwo uhita ubona ubuhanga bwayo. Iragenda ikubaka sima ikoresheje ibisigazwa by'ibiti yariye ndetse n'amacandwe yayo. Ibyubakamo beton ikomeye cyane nk'izi nzu dutuyemo ku buryo umugina wayo urawureba inyuma ukabona n'inkingi yose ariko imbere muri wo uba ukomeye cyane nk'urutare. Inkongi iraza igatwika ibintu byose biri aho ngaho hanze ariko ntabwo ishobora kugera imbere mu mugina ngo itwike imiswa irimo. Kubera ko yisanze iba ahantu hakunze kwibasirwa n'inkongi z'imiriro, iyi miswa yize kubakisha ibikoresho bihangana n'umuriro. Hari kandi agasimba kaba muri Australia nako kize uburyo bwo kwirinda inkongi z'imiriro bitewe n'uko kisanze ahantu haba inkongi nyinshi. Ni udusimba twitwa echidne, tuba tumeze nk'ibinyogote. Mwene aka gasimba yo kumvise inkongi yaho kari kakabona katari bwiruke ngo kayicike cyangwa se katazaho kwerekeza kubera ko inkongi yagatangatanze, kareba ahantu gacukura umwobo muto kakawushingamo umutwe, ibindi bice byose by'umubiri bigasigara hejuru byanamye. Icyo gakora gahita kagabanya ingufu umubiri wako wakoreshaga, kagabanya umuvuduko wo guhumeka, umutima wako ukagabanya inshuro wateragaho, ubundi uko umubiri wako ukoresha ingufu nke niko kaba gafite amahirwe yo kurokoka ibiza bitandukanye birimo n'inkongi z'umuriro cyane cyane.
birumvikana gakomereka ku mugongo kubera ko amahwa yako arashya ariko kararokoka. Ntabwo ari akagasimba konyine ko kuri iki kirwa kize guhangana n'izi nkongi z'imiriro, kubera ko n'ibimera bya hano birabizi ko bikunda kwibasirwa n'inkongi, bityo byize guhangana nazo ndetse no kuzirokoka. Inturusu zo kuri iki kirwa cya Kangohu zibamo amavuta agurumana cyane. Buri mwaka kubera izuba ryinshi, ibiti bya hano bitakaza amababi yabyo ndetse n'ibishishwa biba biri ku ruti byose bikavaho. Ibi byose byirunda hasi bikaba biremye ibicanwa byiza bizihutisha inkongi y'umuriro nihagira agashashi k'umuriro kabigwamo. Gusa na none gushya kw'ibi bibabi bifata umwanya wo kugurumana no gukwirakwiza umuriro, bityo bikarokora bimwe mu bice by'ingenzi by'igiti nk'imizi n'uruti. Hari n'ubwoko bw'inturusu muri Australia zubakira imibereho yazo ku nkongi z'umuriro zizibasira. Imbuto zazo ziba zifite utubuto tubumbiye mu bishishwa bifatanishije amariragege. Utu tubuto tuva ku giti ari uko umuriro washongesheje ya mariragege akabuto kagahanuka. Birumvikana ko bifata igihe. Utu tubuto iyo tuguye kenshi tugwa ari uko umuriro umaze kuzima, tukagwa mu ivu zuzuye intungabimera aho ibindi bimera byose byakongotse bigashiraho. Ibi bihita birema inzira yo kumera kw'inturusu nshya zidafite ibindi bimera bizicura. Nyuma y'inkongi kandi mu Ruhira havuka uduhumyo twinshi tw'umuhondo tugira uruhare mu guhindura ibyitwa pH y'ubutaka nyuma y'inkongi. Inyamaswa zisanzwe zirisha ziba zarapfuye cyangwa se zarahunze, ubundi ibimera bigakura neza nta mbogamizi. Hari n'ibimera mu ishyamba bibona inkongi y'umuriro bigafungura imisogo yabyo bigakwirakwiza imbuto hose, ku buryo nyuma y'iyo nkongi bihita byororoka ku muvuduko munini cyane. Nyuma y'inkongi hari inyoni nyinshi ziza kurya imbuto nshya mu Ruhira. Ibi bimera byose bikora ibi biba ku kirwa cya Kangohu gusa ahakunze kwibasirwa n'inkongi y'umuriro. Nubwo inkongi z'imiriro zisobanuye ikiza gikomeye gisenya ibyo kinyuzeho byose, ariko iyi si izi cyane uko yitwara mu gihe cy'inkongi na nyuma yayo kandi byungukiramo. Hari n'ubwo ikiza runaka kiba intangiriro y'uburumbuke cyangwa se kororoka gukomeye kuri bimwe mu binyabuzima. Mu birwa bya Hawaii biri mu nyanja ya Pacifique harimo kimwe cyitwa Kauai. Ni ikirwa gitwikiriwe n'amashyamba ya kimeza, imisozi miremire n'imigezi minini. Ni ikirwa cyuzuye ibyiza nyaburanga, ariko inshuro nyinshi gikuburwa n'imihengeri iterwa n'inkubi z'imiyaga bigakurikirwa n'imyuzure. Ibi rimwe na rimwe bigira ingaruka ahantu abantu batapfa gutekereza. Mu 1992 inkubi y'umuyaga yiswe Iniki yaraje yibasira aka gace. Uwo muyaga wagurukanye amagana menshi y'inkoko uzikuye ahantu tutazi, maze zigenda zigwa mu bice bitandukanye byo kuri iki kirwa. Izo nkoko zahise zitangira kororokera kuri iki kirwa. Mbere y'uwo muyaga nta nkoko zabaga muri aka gace. Ni nk'uko inkubi y'umuyaga yakwibasira agace mutuyemo, maze yacogora mukajya mubona mu kirere harimo guhanuka inyamaswa mutari musanzwe mubona aho hantu ziturutse ahandi hantu mutazi. Ni inkoko nk'izi ngizi tworoye, ariko umuyaga warazizanye uzijugunya muri ako gace. Nta muntu wazifashe ngo ajye kuzorora, ahubwo zororokeye mu gasozi ziragenda ziba nyinshi. Zirirwa zizerera aho ngaho bazibona, kuko natwe twirirwa tubona inyoni ziguruka. Ku kirwa cya Kauai no mu muhanda wa kaburimbo hagati mu mujyi imbere y'amaduka y'ibirahuri ashashagirana cyangwa se za supermarché, haba hari inkoko zirimo kuhatoratora zitagira nyirazo zahazanywe n'inkubi y'umuyaga. Abantu barebye filime ya Steven Spielberg yitwa Jurassic Park babonye uburyo inkubi y'umuyaga ikomeye cyane yatumye dinozoro z'inkazi ziryana cyane zibasha kuva muri parike zari zirimo zigashegesha ikirwa ziba ziherereyemo. Mu buzima busanzwe ku kirwa cya Kauai inkoko n'izi nkubi y'umuyaga ya Iniki yakwirakwije ku kirwa zirahororokera. Iyi ni imwe mu nshonke byabayeho. Gusubira mu gasozi kw'inyamaswa zari zisanzwe zarorowe zikongera kuba inyamaswa z'igasozi. Inyinshi mu nyamaswa tworoye ziba zaramaze guhinduka izo mu rugo, ku buryo zimwe iyo zisubiye kuba mu gasozi zihita zipfa. Inke zibishobora zirimo imbwa n'injangwe. Izi nizo zisubira mu gasozi zikabaho zigahita zitwa ibihomoro.
izi nkoko zo muri Kawaii byazisabye kiza kugira ngo zongere kubona ubwigenge. Ubu ni inyamaswa ziragira zikicyura biturutse ku nkubi y'umuyaga yazigurukanye ikazikura mu ngo z'abantu bari bazoroye ikazishyira ahantu zidafite uzorora. Uyu munsi ibinyabuzima byose bitegetswe kwiga guhindura imibereho yabyo bigafata imibereho igendanye n'uburyo isi igenda ihinduka cyane cyane ikirere cyayo. Impuguke mu by'ubumenyi bw'ikirere ziteganya ko ihindagurika ry'ikirere rizageraho amazi y'inyanja azamuka hakaza imihengeri n'imiyaga ikomeye isenya igihuye nabyo byose, hakaba amapfa hirya no hino ku isi kandi igihe kinini, kandi hamwe na hamwe hakagwa imvura nyinshi cyane. Bitekerezwa ko hari urusobe rw'ibinyabuzima cyane cyane inyamaswa ziziga uburyo bwo kurokoka ibingibi byose. Ibyago bikomeye dushobora kuzagira ni ibyo kutazahaba ngo twirebereze impinduka.